Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amahoro Imana itangira ubuntu, amahoro Yesu Kristo yuzuza bamukingurira imitima yabo kugira ngo yinjire, akomeze agwirire mu mitima yacu. Tugiye kurebera hamwe amagambo avuga ku ntambara. Intambara mu by'ukuri ntabwo ari intambara zo mu buryo bw'umubiri, ahubwo ni intambara zo mu buryo bw'umwuka. Uzasanga abenshi bavuga ko bari ku rugamba, barimo kurwana na Satani, barimo kurwana n'ibyaha, barimo kurwana n'isi, ndetse bavuga yuko nibatsinda, nibarangiza urugamba, bazagororerwa n'Imana cyangwa se bazagororerwa na Kristo. Ndetse abenshi ntabwo batinya kuvuga yuko bazahabwa ubugingo buhoraho, nibamara guhabwa ubugingo buhoraho kwabo bizaterwa n'uko bazitwara muri urwo rugamba bahoramo iminsi yose. Nyamara se Bibiliya ivuga iki? Bibiliya tubonamo amateka menshi y'intambara, nyamara yenda tubyihutishije tukaza tukagera ku gihe Abisirayeli barimo kuva muri Egiputa. Mu by'ukuri muri Egiputa Abisirayeli bavuyeyo nta n'umwe wari ufite imyitozo ya gisirikari, nta ntwaro bari bitwaje, wari ufite imyitozo ya gisirikari ni Mose. Kandi Mose nawe yari amaze gusaza, yari amaze kugira imyaka 80, ntabwo yari agishoboye no kuvuga ntabyo yari agishoboye. Icyo yari yitwaje nawe yari inkoni, ni inkoni yari yitwaje, akiri ikintu yari afite. Abandi bose rero bari mbokoboko, bari abagore n'abana n'abagabo ndetse n'imikumbi yabo, nta kintu na kimwe bari bafite. Bageze ku nyanja itukura, igihe bari bakurikiwe n'ingabo za Farawo n'amagare n'amafarashi n'ingabo zatojwe zikomeye, bareba imbere hari inyanja, impande zose ari imisozi, Imana niyo yarwanye. Ntabwo kandi urugamba Imana irwana ari urugamba abantu bose bagomba kuba babirebesha amaso, hoya. Imana irwana urugamba mu mutuzo. Imana yabwiye Mose, iramubwira ngo kucyuntakira, nimukomeze, bwira abantu bakomeze. Bariya Abanyegiputa mwabonye uyu munsi ntabwo muzongera kubabona ukundi. Niko byagenze, baragiye bose bari batikirira mu nyanja, mu gihe Abayisiraheli bahanyuze hasa nk'aho ari ku butaka, amazi yo hepfo yatandukanye n'ayo haruguru. Aho ni hamwe mu rugamba rwagaragaraga nk'urukomeye, nyamara umuntu atigeze agiramo uruhare. Baragenda bageze i Yeriko, ngo Yeriko yari umudugudu uzengurutswe n'inkike z'amabuye ndende. Hanyuma bibaza ukuntu bizagenda, kandi niho inzira yacaga, nyamara basanga nyine uwo murwa kugira ngo bawunyuremo ntabwo bishoboka. Imana n'ubundi irababwira ngo nimutuze, muzenguruke zino nkike inshuro zirindwi, mucecetse. Hanyuma ku nshuro ya karindwi muvuze imyirongi, muvuze akamu k'insinzi. Ku munsi wa karindwi bigeze, umunsi wa karindwi ushushanya n'ubundi kiruhuko muri Kristo Yesu, inkike ziraritagurika zose zijya hasi, nta muntu uzikozeho kubera imbaraga z'Imana. Ubonaho rwari urugamba Imana yarwanye bucece. Ntabwo yigeze ibwira umuntu kurwana, yarabwiye ngo nacece natuze aze kureba ibyo Imana ikora. Nyamara ikibabaje
ikibabaje muri bimwe mu byababujije kwambuka kujya ngo bakomeze bajye Kanani harimo kuba baratinye Abanyakanani bavuga ngo ntabwo babarwanya ngo bashobore nicyo kibabaje abatasi icumi bazanye inkuru y'incamugongo baraza babwira ukuntu abagabo babonye ngo ari abagabo barebare ngo barebaga bakabona ari nk'inzige kuri bo ndetse nabo ubwabo avuga abatasi ngo bakwire bakabona nabo ngo ari nk'inzige kuko kuri bo batangira kugeranya imbaraga zabo n'iz'Abanyakanani bituma iteraniro ryose ricura umuborogo baravuga ngo kubera iki tujya kwicirwa kugwa hariya kuki abagore bacu bajya kuba iminyago n'abana bacu kuki tutaguye kuki Uwiteka atatwiciye hano mu butayu batangira kwibaza yuko imbaraga zabo ngo zidahagije bazigeranije n'iz'Abanyakanani nyamara nibyo uyu munsi wa none amakuru mfitiye abantu bavuga ko barwana na Satani bavuga ko barwana n'icyaha bafite amakuru mabi imbaraga zanyu ni hafi ya ntazo ugereranije n'imbaraga za Satani imbaraga zanyu ni hafi ya ntazo ugereranije n'iz'imyuka y'abadayimoni imbaraga zanyu ni hafi ya ntazo ugereranije n'imbaraga z'icyaha Abisiraheli rero bamaze kwanga kugenda batangiye kwibaza yuko ngo badashobora kubarwanya ngo babaneshe abatasi icumi ariko bavuze abatasi icumi bagereranywa n'amadini menshi ari ku isi atandukanye ariko yose agaragaza yuko kujya mu ijuru bigoye kubera ko kujya mu ijuru bisaba ko hari icyo umuntu akora kugira ngo yemerwe mu bwami bw'Imana ni ukuvuga ngo ababigerageje bose basanga bidashoboka bakabwirwa amagambo akomeye nk'ayabwiwe Abayisiraheli Imana yahise ibabwira ngo niba mudashaka kugenda ubwo mubyanze nimusubire inyuma barongera basubiraho bavuye bazenguruka ubwo butayu imyaka myinshi ubutayu babumazemo imyaka 40 abavuye muri Egiputa bose uretse Kalebu na Yosuwa gusa bose bagwa mu butayu na Mose waje abayoboye yaguye mu butayu na Eliya na Aroni mukuru we umukuru w'abatambyi nawe yaguye mu butayu babandi basaga nk'ibyitegererezo nabo baguye mu butayu uretse Kalebu na Yosuwa Bibiliya iravuga ngo Kalebu yari afite umutima utandukanye n'iw'abandi yari afite umutima udasanzwe yari afite umutima utega amatwi ukumva icyo Imana ishaka undi ni Yosuwa mu gihe cyose yahoraga mu ihema ry'ibonaniro ntabwo yajyaga avamo Mose yazagamo rimwe na rimwe ariko Yosuwa we yahoraga mu ihema ry'ibonaniro n'andi magambo yahoraga hafi y'Imana yahoraga iruhande rw'Imana yumva icyo Imana ivuga yari azi ubushake bw'Imana abagabo babiri nibo bonyine mu batasi 12 babwiye Abayisiraheli babwira ngo nimuhaguruke tugende ahubwo turimo turatinda niba Uwiteka twishimira tuzahindura azaduha kiriya gihugu bo bari bazi neza yuko bari bazi badashidikanya bahamyaga mu mitima yabo ko atari bo bashobora kubona kiriya gihugu atari bo bashobora kurwanirira kiriya gihugu atari imbaraga zabo zishobora kubahesha kiriya gihugu ahubwo ari Uwiteka uzakibaha abo bagabo babiri bonyine nibo bambutse
mu bavuye muri Egiputa. Abandi bose na Mose na Aroni barimo baguye mu butayu. Uyu munsi rero mu butumwa bwiza batwereka yuko Yesu muri Yohana igice cya 12:31 aravuga ngo ubu mbere yuko yaragiye yari arimo kugenda yerekeza Yerusalemu agiye kubambwa aravuga ngo ubu urubanza rw'abisi rurasohoye umutware w'abisi abaye igicibwa umutware w'abisi ni Satani. Yesu aravuga ngo ubu amaze kuzuka abonekeye abigishwa be arababwira ngo naha ubutware mu ijuru no mu isi. Wa wundi witwaga umutware w'isi ntabwo yari akivugwa. Kristo yari yamaze kumutsinda. Umusaraba watsinze Satani. Yesu Kristo ku musaraba yatsinze Satani. Satani yaratsinzwe. Icyo Satani atakorewe ntabwo Satani yishwe ntabwo Satani yarimbuwe ariko Satani yaratsinzwe. Bibiliya mu byahishuwe bivuga ko yaboshywe. Nyamara abanyedini benshi barabiririmba bakavuga ukuntu Yesu ngo yamanutse akagenda akamwambura ibifunguzo agafungurira abera ariko mu kandi kanya bagavuga amagambo atandukanye nayo ngayo bagatangira bati dutabare bagatangira bati turi mu ntambara turi mu rugamba nandi bati turwana na Satani ntabwo turagira aho Satani atabasha kurasa imyambi ntabwo Satani yaratsinzwe. Abatabyemera muzaba mu ntambara iteka ryose intambara itarangira ariko izarangira umunsi w'imperuka izarangira aho bita Gogina Magogi mu byahishuwe igice cya 20 Satani arimo arabategurira kubajyana mu rugamba rwa nyuma mu rwanya Imana n'abari kumwe nayo mu rwanya Kristo n'itorero kubera ko mwanze intsinzi ya Yesu. Abatari mu ruhande rwa Kristo ni abanzi be. Abari mu ruhande rwa Kristo abizeye Yesu Kristo bahagararanye nawe. Abizeye Yesu Kristo bavuye mu mwijima bavuye kwa Satani bavutse ubwa kabiri ntabwo bagikora ibyaha ntabwo bakirwana n'ibyaha ntabwo bakirwana na Satani zira ntambara abantu bahora baririmba iriya ntambara abantu bahora baririmba ndetse bakagaragaza yuko bagahamagara n'Imana cyane ngo nize ngo batabare ngo nizi bafashe muri urwo rugamba no ahantu hose Imana yarwanye yonyine. Yesu Kristo yaneshere Satani wenyine ntabwo yarakeneye intervention y'umuntu. Umuntu nta mbaraga agira umuntu icyaha cyaramwishe ni intumbi mu maso y'Imana. Ntabwo rero Imana ari umushinyaguzi nk'abiyita abakozi b'Imana. Ntabwo Imana yatinyuka kubwira umuntu wapfuye ngo narwane. Imana yo iratuzi. Imana izi uko twabaye. Imana izi neza yuko Bibiliya iravuga ngo abantu bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana kandi twese tuvuka tutandukanijwe n'Imana. Imana rero umuntu umeze gutyo ntabwo nta kintu na kimwe musaba. Buriya itanga n'amategeko ntabwo yatanze amategeko kugira ngo abantu bagire ukuntu ahari bagire ibyo bahindura. Oya. Imana yatanze amategeko nk'igihamya cyangwa gutanga abagabo. Igihamya simusiga ko umuntu ari umunyabyaha. Uyu munsi wa none Pawulo yaravuze ngo amategeko ataraza icyaha cyari kiriho ariko ntawe kibarwaho. Uyu munsi wa none iyo ukoze icyaha uhita ubona itegeko riguhagaze hejuru
rigushinja. Uyu munsi wa none umuntu wese ukoze icyaha, umuntu wese wica itegeko, umuntu wese ugomye, ni ukuvuga ngo itegeko ryita ubwaryo rihinduka umushinjacyaha. Amategeko rero Pawulo avuga ko ari umushorera tugeza kuri Kristo. Iyo tugeze kuri Kristo ntabwo twinjirana n'amategeko. Niyo mpamvu abari muri Kristo Yesu badatwarwa n'amategeko. Abatwarwa n'amategeko ni abakirwana n'ibyaha nyine. Ni ba bandi bagikora imirimo itegetswe n'amategeko. Amategeko yahawe ahabwa kandi azakomeza kugenga inkozi z'ibibi. Mushobora kubibaza ko ari ibintu mpimbye. Reka nze babisomere umurongo ubivuga. Dusoma mu rwambere rwa Timoteyo igice cya mbere umurongo wa 9 haranditse ngo: kandi tuzi ko amategeko atashyiriweho umukiranutsi. Umukiranutsi ni Kristo. Twebwe twitwa abakiranutsi iyo twakiriye Kristo. Iyo twakiriye umukiranutsi muri twebwe nibwo twitwa abakiranutsi. Subize babajya bavuga ngo abigisha ubutumwa bw'ubuntu kubwo kwizera, bw'agakiza kazanwa n'ubuntu kubwo kwizera, batubaza ngo mbese ntabwo mugikora ibyaha. Turi abakiranutsi muri Yesu Kristo. Turi abakiranutsi kuko twakiriye Kristo. Nyamara ibyaha nk'uko Imana ibivuga ntabwo tukibikora. Uwabyawe n'Imana ntabwo abagikora ibyaha. Abakora ibyaha, abakirwana n'ibyaha, abakirwana na Satani, nuko bakiri abanyabyaha. Bubwa abo baba bishinja ko ari abanyabyaha, nubwo baba babikora bakabyihana. Nubwo baba batakibikora, ariko bakirwana na kamere y'icyaha. Ngo bategereje kuzakizwa ku munsi w'imperuka. Ku munsi w'imperuka nta muntu uzakizwa. Umunsi w'imperuka nyine ni finali, ni ya ntambara Satani azatwaramo abantu bose banze kupfira muri Kristo, banze kuzukira muri Kristo, banze kwinjira muri Kristo, banze kuba bamwe mu bagize itorero rya Kristo. Mu byeshu gice cya 20 muhasome aravuga ngo nta muntu n'umwe umuntu utarazutse umuzuko wa mbere agomba gutegereza imperuka, ya yindi birwa babateguza. Baba barimo kubateguza kujya mu rugamba rwa nyuma, aho Satani n'abamuyobotse, Yohana aberekwa ngo banganaga n'umusenyi wo ku nyanja, bahagurukijwe no kurwana n'Imana cyangwa se no guhangana n'Imana. Nubwo ngo mu yandi magambo banze kwinjira mu ijuru, banze kwinjira mu bwami bw'Imana nk'uko Abisiraheli babyanze. Kubera iki? Babyanze bata. Babyanze si uko batabishaka, bashaka kujyayo. Nyamara barimo baragerageza gushaka kujyayo bakoresheje imbaraga zabo. Barashaka kujyayo binyuze mu ntambara, binyuze mu ntsinzi yuko batsinze Abanyakanani. Niko kubisire byagenze. Barashaka kubona intsinzi, kwinjizwa mu ijuru n'intsinzi yabo, ngo batsinze ibyaha, batsinze Satani. Nyamara ntibishoboka. Abazinjira mu ijuru ni abameze nka Kalebu na Yosuwa, bazi neza, bavuga ngo Imana nibitwishimira tuzabarya nk'imitsima. Imana nibitwishimira tuzinjira mu bwami bw'Imana. Niba Imana itwishimira dufite ubugingo buhoraho. Kandi byose bibonerwa muri Kristo Yesu. Ni ubuntu bw'Imana. Nta muntu urwana. Nta muntu urwana. Niba Imana itwishimira ndetse twamaze kwinjira mu bwami bw'Imana, turabagize itorero rya Kristo, turatekanye. Ibyaba byose byakwikubitaho, ariko ntacyo byadutwara. Ntabwo byatunyeganyeza ko tumeze nka wa musozi, ntabwo byatunyeganyeza tumeze nka yanzu y'umunyabwenge, ntabwo byatunyeganyeza ko twubatse ku rutare. Aho ngaho ni abagize itorero rya Kristo. Apana ya madini ahungabanywa n'ikije cyose. Pana ya madini afite ubwoba bw'ahazaza. Biratangaje kubona abantu bavuga ko bakijijwe, bakiriye Yesu Kristo, utanga amahoro, nyamara ko nta mahoro bagira. Biratangaje kubona abantu bavuga ko Yesu Kristo yaje agatanga ubugingo, nyamara ukabona bashishikajwe no gukorera ubugingo.
Yesu nyine ngo yaje mube abe ntibamwemera. Rero mu rwango rwa Timoteyo igice cya 9 cya mbere umurongo wa 9 aravuga ngo kandi tuzi ko amategeko atashyiriweho umukiranutsi keretse abagome n'ibigande n'abatubaha Imana n'abanyabyaha n'abatarabera n'abatita ku by'Imana n'abakubita base n'abanyina n'abicanyi. Urwa mbere rwa Timoteyo igice cya mbere umurongo wa 9 nibo amategeko yashyiriweho kandi uyu munsi wa none urugamba abantu bariho abavuga ko bajya mu ijuru ngo bari ku rugamba n'urugamba ruzanwa n'amategeko n'urugamba ngo ruri hagati y'ikiza n'ikibi. Ntabwo abana b'Imana barwana urwo rugamba kuko ikiza n'ikibi gituruka ku giti cy'ubwenge kumenyekanisha ikiza n'ikibi nicyo cyaha abantu bakoze. Rero urwo ni urugamba rwazanywe na Satani mu mutima w'umuntu wamaze gukurwaho ubwiza bw'Imana, umwuka w'Imana yamaze kwigendera. Urwo ni urugamba rwatangiye mu wa Edeni, aho ubwiza bw'Imana bwari bumaze kuva kuri Adamu na Eva, batangira babona ko bambaye ubusa, batangira kwiremera ibicocero. Nubwo baremye ibicocero, umwe akazaza abona undi yambaye, ariko Imana itungutse yireba mu mutima, barahunze bajya kwihisha. N'ubundi niko bizagendekera abantu barimo kurwana uyu munsi wa none, barimo gukiranuka, kugerageza gukiranuka uko bashoboye kose, uko bigishwa, uko bigishijwe, uko amategeko bivuga, niko bizabagendekera ku munsi w'imperuka. Yesu Kristo natunguka bazatangira mubwire ngo twagiraga gutya mu izina ryawe, twagiraga gutya mu izina ryawe, twaretse ibi, twasengaga gutya, twarahanuraga, twarigishaga, ababwire ngo nimuvaho ndi mwankoze z'ibi mwese sinigeze kubamenya. Nimujye mu muriro wateguriwe abanzi b'Imana. Kuko banze gupfa. Banze kubarirwa mu bahiriwe. Banze kubarirwa mu bahirwa. Bibiliya mu byahishu gice cya 14 umurongo 13 aravuga ngo numva ijwi rirenga rimbwira riti andika uhereye none hahirwa bapfa bapfiriye mu mwami wacu. Mwuka araza ati ye kugira ngo baruhuke imirimo, kugira ngo baruhuke imihati yabo, kuko imirimo yabo igiye ibaherekeje muri Kristo Yesu. Niho umuntu, niho intambara zose zirangirira, niho imiruho yose irangirira, niho imirimo yose irangirira, niho umuntu aruhukira by'ukuri, niwe sabato y'ukuri. Nibwo uba winjiye mu kiruhuko nk'uko Imana yinjiye mu kiruhuko irangije byose. Ntabwo Imana yinjiye mu isabato kuko inaniwe, oya. Imana yinjiye mu kiruhuko cy'isabato kuko yari irangije byose. Nawe rero iyo winjiye muri Kristo Yesu ugapfira muri Kristo Yesu mu mwami wacu nyine, ni ukuvuga ngo imirimo ibirangiye, nta cyiza nta kibi, ubeshwaho n'ubuntu bw'Imana gusa, intambara zararangiye. Yesu Kristo we ubwo arivugira ati nenesheje isi. Yesu Kristo akavuga ati na ubutwari mu ijuru no mu isi nimugende mu mahanga yose mubabwire ubutumwa bwiza kandi ndi kumwe namwe iminsi ngana iki? Iminsi yose. Yesu Kristo abana natwe mu buryo bw'umwuka wera, niwe wagarutse mu buryo bw'umwuka wera kubizera, niwe wagarutse. Abasoma Bibiliya neza barabizi neza yuko Yesu Kristo azagaruka ku munsi w'imperuka ari kumwe n'itorero, barabizi neza. Bazaba bamaranye imyaka 1000. Imyaka 1000 ni imyaka itabarika, ni imyaka myinshi cyane. Ntabwo Imana ibara nk'abantu. Ni imyaka tutazi ngo ni 1000 ingahe cyangwa ni imyaka ingana iki. Ariko ni imyaka myinshi. Nyamara abanze kwinjira mu itorero rya Kristo, abanze kwinjira muri Yesu Kristo, abanze gukingura Yesu Kristo ngo abahe ubugingo, abahe amahoro, abuzuze umwuka wera, baramya Satani. Iyo basenga baba barimo kuramya Satani batabizi. Iyo bakiranuka barimo kuramya Satani batabizi. Kuko byose birimo gukorerwa inyuma ya Kristo.
izo ntambara zose abantu barwana ni igihamya simusiga ko batemera intsinzi ya Yesu. Nyamara Yesu yanesheje isi, nyamara Yesu yanesheje Satani, nyamara Yesu yanesheje icyaha. Dusoma mu byahishuwe igice cya 13 ku murongo wa 8 haravuga ngo abantu bose batanditse mu gitabo cy'umwana w'intama watangwa uhereye ku kuremwa kw'isi. Ni ukuvuga ngo nubwo uhereye isi yaremwa, abatanditse mu gitabo cy'umwana w'intama bose ngo bazayiramya, baramya iyo nyamaswa, baramya Satani, kuko baracyayoborwa na kamere, baracyayoborwa na kamere. Tubona nanone mu byahishuwe igice cya 12, mu byahishuwe igice cya 12 hari andi magambo avuga ngo ibyahishuwe igice cya 12 urebe nabo bavuga iby'intambara igice cya 12 ariko ntabwo bavuga intambara nk'izaza, bavuga intambara nk'iyarangiye. Intambara ibiri muri Bibiliya igaragara nk'izaza ni intambara nyine yo mu gice cya 20 izarwanwa na Satani amaze kubohorwa nyuma y'uko iyo myaka 1000 irangiye itorero ryimanye na Kristo, izarwanwa nyine na Satani n'abamuyobotse n'abanze kwinjira cyangwa se n'abanze kuba abana b'Imana, babande bakirwanda bakigundagurana n'ibyaha. Ni intambara nyine tubona ku murongo wa 8 mu gice cya 20 ivuga ngo azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi Gogi na Magogi kugira ngo ayakoranirize intambara. Umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja, ni benshi cyane. Bazazamuka bakwira isi yose bagote amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa. Umurwa ukundwa ni itorero cyangwa se ni Yerusalemu nshya izabiturutse mu ijuru, nibo mugeni wa Kristo. Bazabamaranye imyaka 1000 na Kristo. Nk'umuriro uzamanuka uva mu ijuru ubatwike abategereje imperuka, babandi babwira ngo imperuka iraje ngo nimusenge cyane, babandi babwira ngo imperuka iraje ngo nimukiranuke. Nubwo mwakiranuka hanze ya Kristo, kuko mutamenye gukiranuka kw'Imana, muriho murakiranuka gukiranuka kw'abadayimoni. Uko nguko rero nta handi kuzabageza, kuzabageza muri no ntambara. Umuriro uzaturuka mu ijuru batwike, si ukubashiraho iteka, si no kubatera ubwoba. Yesu Kristo yarangije intambara, Yesu Kristo yarangije byose. Icyo umuntu asabwa ni kimwe cyonyine, ni ukumwizera, ni ukumwizera. Kandi kwizera byoroshye kurenza hari gukiranuka ubundi. Kwizera tubona muri Bibiliya ko bavuga ngo intwari zo kwizera ba Aburahamu n'abandi bakavuga ngo barizeye yohanirizwa no gukiranuka. Iyo wizeye nta gucirwa witeka, iyo wizeye ubuvuye mu mwijima ugeze mu mucyo. Ibyo ngibyo tubona muri Yohana igice cya 10 igice cya 3, Yohana igice cya 3 ku murongo guhera ku murongo wa 16. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, ni ibintu byabaye kera, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Urimbuka ntabwo ari uko yakoze ibyaha, ahubwo ni uko atizera. Ujya mu ijuru uraga ubugingo ntabwo ari uko yakoze imirimo myiza, ntabwo ari uko yakiranutse, ntabwo ari uko yanesheje Imana mu bundi buryo, ahubwo ni uko yagize gute? Yizeye. 17 kuvuga ngo kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Yesu Kristo si ubaciraho iteka imitima yanyu ubwayo,
imitima yanyu ibahoza mu ntambara. Umutima utizeye uhora mu ntambara y'icyiza n'ikibi. Bakakubwira ngo ni intambara ngo urimo kurwanwa na Kristo na Satani. Ibyo bintu bifata imyanya umwanya ungana iki? Intambara hagati y'Imana na Satani ubwo ufata imyaka magana ngahe, ibihumbi mirongo ingahe. Kuko Imana yatumye umwana aha ahubwo ngo yamwohereje kugira ngo aze gukiza abari mu isi. Abari mu isi bakizwe nawe. Cumi n'umunani bakizwe nawe. Abakijwe nawe nibo bitwa ko bakijijwe. Nibo bari qualified kwitwa ko bakijijwe. Babandi bakizwa inzoga ntabwo ari ugukizwa. Babandi bakizwa zangeso runaka ntabwo ari ugukizwa. Babandi bakizwa ibyo kurya n'ibyo kwambara n'ibindi. Babandi bakizwa kuva mu idini ukajya mu irindi ntabwo ari ugukizwa. Biriya ni ibintu by'ibihimbano. Abakijwe na Kristo, Kristo araza ngo akagira gute akabaha ubugingo. Kristo araza akabaha ubugingo. Ku murongo wa 18 aravuga ngo uwizera ntacirwaho iteka. Utamwizera amaze gucirwaho, amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Uko gucirwaho iteka nuko. Nuko umucyo waje mu isi, abantu bagakunda umwijima kurutisha umucyo, babitewe nuko ibyo bakora ari bibi. Yego. Ibyo bakora ni bibi. Ni ukuvuga ngo kwa gukiranuka k'umuntu, kwa kwiremera ibicocero mu maso y'Imana ni bibi. Waba ukora ibyiza, waba ukora ibibi, waba ukora icyiza, waba ukora ikibi, mu bwenge bwawe, mu mubiri wawe. Yesu yabwiye Nikodemu, aramubwira ku murongo hejuru, namwe ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri, n'ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka. Umuntu yatakaje igice cy'umwuka, umwuka wera cyangwa se Imana yamuvuyeho kubera gukora icyaha. Yesu Kristo rero niwe shusho y'Imana itagaragara, yagarutse mu isi kongera kutwuzuza n'Imana. Itwuzuza ite? Yesu Kristo ubwe mu byahishwe igice cya gatatu umurongo wa 20 aravuga ngo mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura nzinjire dusangire. Nyamara amagambo yabwiwe itorero ry'i Laodikiya biyita yuko ngo ari abatunzi ntacyo bakennye, batazi ko ari abatindi bo kubabarirwa ndetse n'impumyi bambaye ubusa. Yesu Kristo rero aravuga ati rero mpagaze ku rugi, iyo umukinguriye akuzanira ubugingo. Iyo umukinguriye wa mwuka bwa bwiza bw'Imana bwavuye ku muntu kubera gucumura, kugarukaho ukongera ukabushusho y'Imana, nawe ukitwa umwana w'Imana, ukaba ufite amahoro atemba nk'uruzi, ukaba muri byose uyoborwa n'umwuka w'Imana. Intambara ziba zirangiye, ubuhindutse nk'umwana muto. Yesu Kristo aravuze ngo umukuru ushaka ubwami bw'Imana akwiriye kuba nk'umwana muto. Umwana muto ntabwo azi gutandukanya ikibi n'icyiza, ntabwo izo ntambara ziba zikihari rwose. Abakirimo kurwana intambara y'ikibi n'icyiza ni abatarakira Yesu Kristo ubugingo bwabo. Nyine amategeko twabonye abo yahawe abarimo, yewe bayahawe bari kure batemerewe no kwegera aho Imana yari iri, bayahawe bari inyuma y'umwijima ngo wishura burindi. Abakurikiza amategeko rero, abakirwana no gukiranuka n'intambara zituruka mu mategeko, n'intambara zizanwa no gukurikiza amategeko cyangwa kutayakurikiza, n'intambara zizanwa n'ikibiri cyangwa icyiza, ni ukuvuga ngo n'ubundi bari mu mwijima kure y'Imana, basenga Imana nk'aho rwose kuko Imana itari hafi yabo. Bavuga Imana nk'aho Imana iri kure, bavuga iby'ubugingo nk'aho biri kure, bavuga iby'ubwami bw'Imana nk'aho biri kure. Iyo babivuza bivuga nk'ibizaza. Nyamara Yesu Kristo yigeze kubwira abafarisayo kugira ngo ubwami bw'Imana buri hagati muri mwebwe. Ubwami bw'Imana abana b'Imana bamaze kubutaha. Ubwami bw'Imana, itorero riri mu bwami bw'Imana.
nta bundi bwami bazi nta bundi bwami bazi kwezi Kristo nyine yaravuze ngo nahawe ubutware mu ijuru no mu isi mugende abana b'Imana bari mu butware bwa Kristo waneshe Satani nta ntambara rero zigihari ntazo ku bana b'Imana nta ntambara zigihari intambara ziracyari kuba kubataremera insinzi ya Yesu niwe wakirimo guhanyanyaza niwe wakirimo guhanyanyaza nyamara bizarangira nabi kuko bizarangira nk'uko abayisraheli byabagendekeye ngo bari ahantu bari bari barebeshaga amaso hakurya ni Yorodani gusa riciyemo barebaga hakurya i Kanani ariko banga kujyayo kubwo kuvuga ngo ntabwo twabashobora kubarwanya n'ubundi wowe ukibaza yuko warwanya Satani ukamunesha ntabwo wamunesha nde wundi so wamunesheje nta wundi iyo dusomye mu byahishuwe rero igice cya 12 byahishuwe igice cya 12 ku murongo ku murongo wa 7 ravuga ngo mu ijuru habaho intambara Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka ikiyoka kirwana n'abamarayika bacyo nticyabanesha kandi mu ijuru ahabo ntihaba haki hakiboneka mu ijuru baratsinzwe Satani n'abadayimoni baratsinzwe ku murongo rero wa 9 cya kiyoka kinini kiracibwa aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani aricyo kiyobya abari mu isi bose nuko kijugunyanwa mu isi kijugunywa mu isi abamarayika bacyo bajugunyanwa nacyo numva ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti noneho agakiza karasohoye agakiza gasohoranye n'ubushobozi n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo wandi wavuze ati nahawe ubutware mu ijuru no mu isi kuko umurinzi wa bene data ajugunywe hasi wahoraga abarega ku manywa na nijoro imbere y'Imana yacu dukomeze ku murongo wa 11 rero aravuga ngo nabo n'abantu hano bamarayika barimo barita abana b'Imana ngo bene data yego nabo bamunesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo ntibakunda amagara yabo ntibanga no gupfa abana b'Imana dore uko banesha Satani nuko nguko bamunesheje amaraso y'umwana w'intama cyangwa se amaraso ya Kristo icya kabiri nabo ubwabo ntibanga gupfa twabibonye mu byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 13 hahirwa bapfapfiriye mu mwami none abandi birirwa batega iminsi mutegereje ngo urupfu rwa rupfu rw'ikirago rwa rupfu abantu bose bapfa ruriya ni ibitotsi biri byita ibitotsi urupfu marayika avuga ni urupfu ko kwemera gupfira muri Kristo Yesu Satani agatsindwa burundu n'amaraso ya Yesu iyo kubonye amaraso ya Yesu ntabwo ushobora kukwegera marayika urimbura nako no amaraso ya Yesu nkuko byagenze muri Egiputa ntashobora kukurimbura ariko niba ugifite ubwoba bwo kurimbuka nuko udafite amaraso ya Yesu niba ugiterwa ubwoba na marayika urimbura n'umurimbuzi nuko udafite amaraso ya Yesu nuko utagaragarwaho n'amaraso ya Yesu Imana tugirire neza tumenye neza yuko intambara zarangiye itorero riri mu mahoro ryimanye na Kristo imyaka 1000 ababihakana bazatubwire igihe Kristo azaza gutwarira itorero ni ryari kuko Yesu Kristo yaragarutse
Yesu Kristo agaruka kuri buri muntu wese mu gihe cye agakomanga iyo umukinguriye akujyana mu ijuru iyo umukinguriye aho ari nawe ubayo murabana akaba umwami wawe akakubera byose akakubera amahoro akakubera byose akakumara ubwoba akaguhumuriza akakubwira ko intambara zarangiye akakubwira yuko intambara zageze gute zarangiye mbese uracyarwana uracyarwana urwo rugamba urwana ni urw'ikinyoma ni urugamba ruterwa n'ubwoba uterwa nuko ukiri mu butware bw'amategeko ni urugamba uterwa nuko ukiri umunyabyaha kandi Yesu Kristo yaraje kudukiza ibyaha ababyawe n'Imana ntabwo bakora icyaha kandi si uko babireka si uko barwana nabyo si uko babinesha ahubwo nuko Kristo yabinesheje iyo ufite Kristo rero wabinesheje muri wowe ntabwo ubikora ndetse mu rwambi rwa Yohana aravuga ngo ntabwo uwabyawe n'Imana ashobora gukora icyaha Imana tugire neza wongere wisubiremo wibaze kuki ubuza amahoro kuki uhora mu ntambara itarangira wibaze ngo mbese intambara Satani afite imbaraga ki zo kurwana imyaka ibihumbi bingana uko bingana tutanaza kuva mu mwa Edeni ni gute Imana yabirimo kurwana na Satani ni gute Kristo yabarwana na Satani imyaka 2000 birangiye akaba ataramunesha atamutsinsura yaramunesheje ahubwo ni wowe utaramenya uko kuri cyangwa ni wowe ukirimo gukerensa insinzi ya Yesu inkuru mbi nuko iyo ntambara n'uyigumamo uzayigwamo izarangizwa n'umuriro uzava mu ijuru ukazwa gutwika Imana tugirire neza twakire gukiranuka kw'Imana twakire insinzi ya Yesu tubeho mu mahoro tunezerewe Imana ikomeze ibane n'imitima yacu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amena